Ngarukiyimana Olivier, ndi umusore, iri zina ndarikunda cyane. Ndi umusore ushima Imana, bishatse kuvuga ngo n'ufite iyerekwa yaritambutse ntacyo bitwaye rwose. Sawa, murakoze kandi ndabakunda. Murabyumva, rubyiruko muri hano kuri iyi channel. Abantu turi kumwe bose, Mana yanjye, ni ibitangaza. Sinzi niba namwe muri kubibona, ariko Imana iguha umugisha. Aragira ati: "Nitwa Olivier kandi nanjye ndikunda, nkunda izina ryanjye," ariko bitavuze ko hagize umuntu umbona akabona hari ukuntu byagenze yagira. Imana Muraho rero neza, ibahe umugisha. Bantu bo kuri Agnes TV Show, ndabasuhuje. Mwaramutse neza, muraho, ndabakunda cyane. Murabona ko noneho ndasa neza, ndi hagati y'abantu batandukanye kandi bakomeye. Imana ibahe umugisha niba muhari. Rero aba bantu turi kumwe mbateye amatsiko, reka mbahe mikoro batwibwire, ariko ndababatuye. Ni hatari, reka duhere hano. Agnes angize igitangaza, ariko nanone niko biri. Urebye neza, Imana hari ukuntu iba yarabigenje.